Muteho muri hirya no hino ku isi. Jewe nitwa Junior, umusore wanyu utagira imigozi imuhambira. Ikindi, kuba kumushwi si impuhwe z'agaca, ibyo mumaze kubimenyera. Ko no gutungurana dutunguye avuye ahantu hamwe cyangwa se ahandi, nkurikije amavideo nabanje kubereka mbere yaho, mbere yuko ikiganiro gitangira. Ariko uyu mugabo nari maze iminsi naramubuze. Niko bite? Ntabwo nemerewe kuvuga. Ubundi sindiyobora. Muraho? Njye ntabwo nikoresha kandi siniyobora. Turaho, ntabwo ndaho, turaho. Wowe nande ko ari wowe dufite hano? Mfite abanyoboye. Mumeze mute rero mwebwe, we n'abakuyobotse? Kabamanzi bakwakire, reka bakwakire cyangwa se bambwire ko batakwakiriye. Yego. Reka kamanze mbaze izi mbaraga ngorana nazo niba zikwakiye. Njye ngorana n'imbaraga zidasanzwe ziyoboye isi yose. Icyo zidakeneye ntabwo cyabaho. Ndanarakaye ze ubukize, iyo zimbwiye ngo urapfuye uba upfuye. Pfundura ukagoto. Utekereza ko ari njyewe ugiye ukagotomera? Ahubwo reka mbahereze bamwe. Imbaraga ngorana nazo urimo urareba. Kuko aba nibo banyoboye. Iyo bemeje ngo ipfa, ugomba gupfa. Iyo bemeje ngo baho, ugomba kubaho. Niba inywa yanavuga ariko. Ariko no kuvuga se, urabona iri kunywa, reba uko iri kugotomera. Zemeje ngo ba wabitegura ngo azabikora, ukanyereka ahantu bashyinguye ngo abikwereka. Ari nyakwigendera wagiye adakemuye ibibazo. Kaza akabitunganya. Nzamuhamagara azabitunganye, narangiza asubireyo. Ubwo abo bantu bawe ntibararangiza, batanga uburenganzira se byibuze tukaganira Babutanze, barangije, kuko dore yarangije kunywa, barangije kunywa. Imbaraga ngo nazo zarangije kukwakira ngo babone ubaze ikibazo ushaka kubaza. Ubundi ni igiki kikugenza? Okay. Se ubundi ujya unywa kuri iyi nzoga? Aha wayinywa we yajya gusangira n'abo bantu bawe badasanzwe bakora. Ariko mbisabye bakabyemera wasoma. Reka twiganire. Ubwo mwumvise ko anyemerera agacupa ukagura akazi karangiye. Reka twiganirire. Ubundi wenda dukubitanye ukomotse hakurya y'amazi, uvuye he mbere ya byose? Waraburiye? Maze iminsi mu rugendo rwa kure. Maze iminsi mu rugendo rwa kure, urabona ko yewe dore bikora ngo ubizi inzika imbere y'Imana nzabihemberwa. Niyo mpamvu iyo umuntu ambamagaye, yaba hirya no hino, yaba kure, ngendagenda nkamutabara. Yego, mvuye mu butabazi. Hehe rero? Ni urugendo rurerure, ariko igituma ukunda kubaza cyane. Abaru njye ntabwo mba ndi kwibariza, njyewe ubundi mba ndi kubariza Abanyarwanda, mba ndi kubariza abankurikira, kurikirwa n'abantu benshi benshi cyane, kandi umaze kumenyekana ku isi yose, uri umusitari muri make. Oya, ndiwe nanjye ndabizi, ariko ubusitari si njye wabwigize, abanyweye nibo babungize. Aba banyweye noneho? Za mbaraga ngorana nazo, yego. Amakuru rero y'iminsi, mu kanya ariko ndaza kuguha ikibazo kinkomereye hano. Abantu mudukurikira, ujya kumva ukuntu ati Rutebuka naramubuze, izindi nomero, ibiki n'ibyo, turaza kubigaruka. Ariko mbere ya byose, wenda mu kazi, wenda aho uvuye byakugendekeye bite? Ese akazi kari kugenda gute? Abanyarwanda uri kubafasha gute nyine, bimeze bite? Abanyarwanda ndi kubafasha nivuye inyuma, baba Abakongomani ndetse n'i Bugande. Abarundi bo ni birenze, abo muri Tanzania ni birenze, abo muri Kenya bose ndi kubafasha. Afurika yose, umuntu wese umpamagaye, ndetse n'i Bunya muri Kongo. Ese umuntu uguhamagaye, njye naguhamagara sinkubone? Mwabantu mwe, ntabwo kumubona byoroheje rata, sibyo? Umva, ndazagira umuntu ucumuzwa nuko yampamagaye akambura. Ujya utitiriza. Ni kuri call center ya kiniki? Hari aho numvishe ngo titiriza, nawe Imana ikugirire neza. Yego. Yego, ubwo rero bitewe n'uko njye mfite abantu benshi, hari igihe umpamagara ukambura ndi gukorera abandi. Reka ngwereke ibyo mvuyemo. Yego. Ubu maze ibyumweru hafi bingahe aho nari ndiho baranzi. Nagiye ku Ngombo, nagiye i Bukavu, ndamanuka njya Kibirizi, hari abantu benshi nahatabaye. Ndazamuka, n'ubu i Muhanga bari kumpamagara, i Kigali bari kumpamagara. Ariko njye kamere yanjye, iyo ngeze ku muntu numva namutabara bikarangira. None ukabona kujya ahandi. Ngabona kujya ahandi, kuko uburo bwinshi nabwo ndi buryoshye umusururu, niko sogokuru yakundaga kumbwira. Ariko kugeza kuri iyi saha, reba urugendo mvuyemo, reba ikivo cyose nyuzemo, dore ngibyo, reba, cyitegereze. Nari ngiye gutabara umuntu baroze umaze imyaka 13 arahari. Abo namusanze hariya i Gahondo, wambutse za Buresera, ukambuka ikivo cyose, ukagenda mu mazi magari, ugacamo harimo umuraba bikomeye cyane. Narahageze sanga afite ikibazo gikomeye cyane. Ubwo ni mu kihe gihugu? Ubwo ni mu kihe gihugu? Nari nambutse navuye Kongo naje mu Rwanda. Turi umugore bandutira chéri wanjye. Abantu bakuze. N'ubu ndarambona, uzi ko arwaye? Sinumvishe ni wari guhamagara, yararwaye. Uzi ikibazo yahuye nacyo? Nuzi ko atarambonaho? Nose hari undi mugore nagiye kurara nawe? Hari uwo nakunda ku isi kuruta umugore wanjye? Nawe kukubona ni hatari. None si ko undunguye hano, ndanaragera no mu rugo, uzi ngo we yambonye ndangumbuye. Ugufatisha umuntu akakwicaza. Ukanyicaza. Ukwicaza ukabanza ukakuvugisha. Imirimo dukora ku isi niyo izaduherekeza. Ndabwira isi yose, imirimo yose ukora ku isi niyo izaguherekeza, waba Umunyarwanda, waba uwo muri Afurika n'i Buraya, imirimo ukora niyo izaguherekeza. Ntabwo uzaherekezwa n'ayo mafaranga, oya. Imirimo n'ibitekerezo byawe nibyo bizaguherekeza. Ubwitange ngiye mbukora nzi ko aribwo buzamberekeza. Warangije kunyumva? Twagiye, twimukiye ku kindi cyiciro.